igihe kirageze kugira ngo tubagezeho yabaruwa yanditse durashize imyaka hafi 5 ayandikira muri gereza y'umujyi wa Kigali mu Rwanda. We yandikiye ni Madame Victoire Umuhoza Ingabire, muragezwaho na mugenzi wanjye Geoffrey Mutagoma. Kigali tariki ya 11 z'ukwezi kwa 4 mwaka 2016. Madame, nishimishijwe no kukwandikira nubwo bwose byangiraho ingaruka. Mfite kandi ishema ryo kuba mbana nawe hano. Ndinde navukiye Kibeho ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 7 mwaka w'1981. Nize amashuri i Butare n'i Kigali. Nize amashuri ya kaminuza i Burayi. Agarutse mu gihugu nyuma yawe. Nashinze fondation KMP, nari imaze kugira abanyamuryango 814. Natangiye mfite ingengo y'imari ya miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda avuye mu isanduku ya leta bitegetswe na Perezida Kagame. Nayakoresheje kugira ngo nishyiraho fondation yari ifite icyicaro, ngura ibikoresho, mpemba n'abakozi 2 mu gihe cy'imyaka 2. Nta nikuta na rimwe ry'ayo mafaranga nakoresheje ku bintu byanjye bwite. Amafaranga yakoreshejwe ku ngendo 152 twakoreye mu mashuri atandukanye no gusura gereza 10 yatanzwe na USAID na World Vision. Twashinze amatsinda 102 yo guharanira amahoro muri ayo mashuri no muri za gereza. Kuki natandukanye na leta? Nakomeje kwifuza gukora nk'umusemburo wa societe civile, ariko sinigeze nifuza kuba umunyapolitiki. Ubutumwa bwanjye bw'amahoro n'ubwiyunge bwakirwaga neza kandi bukumvikana neza iyo nabutangaga nk'umukristo uharanira amahoro. Ishyaka riri ku butegetsi ryakomeje kwifuza ko nahora nditeza amashyi, ariko yewe nagumye gushaka kwigenga. Ibyo ntibyabashimishije. Iyo umuntu atunzwe n'ubutegetsi, ubutumwa bukora mu gihe cyabwo bukarangirana nabwo. Kuri jewe ubutumwa bw'imbabazi n'ubwiyunge ni ubutumwa burenza abantu, ni ubutumwa buturuka ku Mana. Kuri je imbabazi ni impano y'Imana kandi ishobora guhabwa abantu bafite gushaka kwiza. Kugira ngo nshobore gukorera mu gihugu kandi ntari mu ishyaka riri ku butegetsi, byabaye ngombwa ko mpimba indirimbo mu gihe cyo kwibuka, mbona zifite uruhande zibogamiyeho kandi zituzuye, ndetse nsanga na politiki y'ubwiyunge ituzuye. Ibihangano byanjye byakoreshejwe bitishyuwe. Igihe nasabye kwishyurwa naratutswe, nterwa ubwoba n'ishyaka riri ku butegetsi. Umushinga nari mfite wo gushinga ishuri rya muzika waribwe. Mu mwaka wa 2013 amafaranga nakoreshaga yose nayahabwaga na leta. Mu mwaka wa 2014 nahimbye indirimbo ivuga ubwicanyi bwakozwe n'impande zombi, isohoka ku itariki ya 5 z'ukwa 3 mu 2014. Inzego zitandukanye zaranyikomye zirampungeta. Byabaye ngombwa ko indirimbo nyihagarika, nsaba n'imbabazi nk'uko bari babyifuje. Ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 2 mu 2014 natwawe bunyago, njyanwa mu ishyamba riri ahitwa Nyanza kuva saa 3 z'amanywa kugeza saa 2 z'ijoro. Banjyanye mu modoka ifite ibirahure byijimye. Icyo gihe cyose nari nicaye hagati y'abagabo 2 bari bambaye gisivili. Bigeze nijoro bamfutse mu maso, banjyana ahantu hatazwi, banshyira ku ngoyi, bansaba kubasobanurira ukuntu nkorana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 4 2014 banyeretse abanyamakuru. Ntabwo nicuza impamvu ndi hano muri gereza. Kuba hano biraruta aho gukorana na leta yica cyangwa se mu gihugu kitubahiriza amategeko. Madame, nzi ibitekerezo byawe n'ubutwari bwawe. Nagize igihe cyo kugukurikira. Iyo ntaza gufungwa sinari guhura nawe. Ndizera ko igihe kizagera nkagira amahirwe yo kugushyigikira, ngatanga umusanzu w'ubwiyunge nyabwo kandi bwuzuye. Duhuje ibitekerezo byawe nabigize ibyanjye. Komeza ubutwari muri ubu buzima butoroshye. Ufite abantu bagushyigikiye. Kizito Mihigo. Urakoze Geoffrey Mutagoma wadusomeye ibaruwa Kizito Mihigo yandikiye Madame Victoire Umuhoza Ingabire ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 4 umwaka wa 2016. Ibaruwa twabonye hano ku Ijwi ry'Amerika dukora ubushakashatsi kuri Kizito Mihigo. Madame Victoire Umuhoza, kubera iki Kizito yagombye kukwandikira kandi mwari muri gereza imwe? Ntabwo mwabonanaga? Turi muri gereza bya mbere njye nabaga mu kato, ntabwo nahuraga n'abafungwa. Niyo mpamvu mu nteruro ya mbere avuga ati mfashe risk yo kukwandikira.
nuko byari bujijwe kumvugisha cyangwa se bamugani kuba yanyandikira no muvuga ko iyo baramuka babonye iyo baruwa bari kumushyira muri kasho cyangwa kumugenera ibindi bihano nubwo ntabwo twahuraga usibye ariko nanjye no muri rusange ubundi byari bujijwe kuko abadamu bari bafite igice cyabo babamo n'abagabo bafite igice cyabo babamo ntabwo mwahuraga ngo muganire kereka babaga ari nk'iminsi mikuru wenda bagahuza abantu mukicara nko muri sale wenda umuntu akanya bakajya kusuhuza uwo agomba kuvugana nawe ariko ubundi no kwicara babaga batandukanye niyo mpamvu nka tereme bakoreshaga nyine bavuga ngo kohereza indege bazitaga indege kuko nyine kugira ngo mu gipangu cy'abagore mu gipangu cy'abagore yabaga yagurutse kugira ngo ihagere byabaga ari za acrobacy nyinshi abantu bakoreshaga kugira ngo niba wandikiye umuntu urupapuro wamwandikira uzamugereke ugira gutya rero ubona indege iraje Kizito arakwandikiye wumvise umeze ute ubonye ibaruwa y'uwo muhungu w'umusore ukwandika akubwira ati niyemeje kukwandikira kugira ngo nganire nawe nubwo bwose byangiraho ingaruka byambere nabanje gutungurwa kuko ubundi abafungwa benshi barantinyaga donc ntabwo batinyukaga n'uwabaga yabishatse ntabwo batinyukaga kuba banyisanzura ngo banyandikire nuko donc natunguwe nuko umufungwa aje akambira ati hari ibaruwa yawe ndabwira ibaruwa yanjye ivuye he nanjye nta muntu kenshi nkuko nabivuze byari twaga indege ariko kenshi baraga bandikira n'abagore bakundana bitaguhengama yarabaga barantinyaga ntabwo ntekereza ko ari no kunyubahuka ariko donc ambwiye ngo Kizito yimuhaye donc nubishingiye mu kantu Kizito se ndayifungura nsanga n'ibyo byose yanditse inyandiko ndende yatangiye abinyibwira kuko ntabwo nari muzi usibye kuba wenda nabonaga no kuri televiziyo nambwiye ibibazo bye inzira yaciyemo bituma ndushaho kumwumva kuko Kizito afatwa muri gereza haba harimo amakuru menshi umuntu wabaga iteka ari aho perezida aririmba indirimbo yubahiriza igihugu afite ikiganiro kuri televiziyo y'u Rwanda bugacya bakavuga ngo bamufashe donc baravugaga bati n'imaneko inkotanyi ntabwo muzizi buriya zatuzaniye imaneko donc ntabwo mbere bumvaga ko afunzwe donc biri no mu bintu byamazaga mbere nyuma tuganira mbere ati ikintu cyangwa cya mbere muri gereza no kugira ngo abantu bambone nka maneko ndafunzwe nkabo ariko ntibumve ko mfunzwe nkabo bakumva ko ndi mu kazi ubwo rero ntekereza ko neza byanatumye myibwira mbwira n'ibyo bibazo byose yaciyemo ariko nibyo byamfashe kumva ko nanjye ntabwo nashoboraga gusobanukirwa cyane ko urabona yananditse yaranaburanye kandi uburyo yaburanyemo kugera mu rukiko akavuga ngo avoka araberukanye donc iyo myitwarire ye yatunguraga abantu igatuma nyine abantu bakomeza kuvuga bati uriya muntu rwose ari mu kazi ka FPR cyangwa ejo bazaba bamufunguye rero yanditse gutyo kugira ngo mbese nyumvishe ko ibyo bamuvuga atari byo ko yahuye n'ibibazo n'iki nuko byatumye numva mugiriye impuhwe nyine kubona bamugana umwana muto yungana gutyo uhuye mu bibazo bimeze gutyo numva mugiriye impuhwe hanyuma ubwo nanjye ndamusubiza usibye ku kintu cya mbere namubajije njye nari nzi ko ari umufrere ntabwo nari nzi ko ari umuntu wihaye Imana njye namubajije ndamubwira ntabwo rwose ko wambwiye byose ntumbwire umuryango wawe wa congregation ubamo bimeze bite kuko njye nari nzi ko ari umuntu wihaye Imana wari uzi ko yihaye Imana Madame Victoire Ingabire iyi baruwa Kizito yakwandikiye nubwo bwose wari usanzwe uyifite ariko se wari witeguye ko uyu munsi tuyitangaza hano ku Ijwi rya Amerika ariko se uretse nanone n'ibyo ubutumwa buyikubiyemo nyamukuru kuri wowe n'ubuhe icyambere cyo ko mwayibonye nicyo kibazo ariko ntabwo byo ntindaho cyane nta kibazo ko mwayibonye ariko biranshimishije ko n'abantu banatekereza kumva uko yatekereza cyane kuri biriya birebana mu bintu cyantushije cyane ni kiriya ubutumwa bwe uburyo afata ubwiyunge avuga ati ubwiyunge ntabwo ari ubonetse wese wapfa kubwakira ni impano y'Imana kandi iyo mpano Imana iha buri wese ariko biterwa n'ubushake bw'umuntu nuko wabonaga ko ari uwa mukristo rwose afite ukwemera mbere nabonaga wenda ko aririmba byo kuririmba kugira ngo abe umusitari ariko nyuma aho ntangiye kuganira nawe no kureba ibyo bintu hari ibyo yandikaga by'ubuzima busanzwe nyine ukabona ko ari umuntu nyine nkatwe twese ariko yagera mu bintu by'Imana ukabona ko afite ukwemera kumwe kurenze rwose kuba abantu bashobora umuntu usanzwe kugira ngo ushobore kumva ukwemera kwe byabaga birenze avuga afite amagambo meza yumvikanisha ukwemera kwe ugasanga kurarenze Clarisse Kayishire wumvise ibaruwa yanditswe na Kizito Mihigo nzi neza ko wasomye igitabo cye hari icyo wumvise kibusanye n'imitekerereze ye
urabona mu bintu amubwiye hari abantu Kizito bamuzi ku ndirimbo no ku byerekeye Imana, ariko Kizito yatekerezaga n'igihugu cye